Kuba single ku bakobwa ni nko gutotezwa, mu gihe kuba single ku basore ari nk'umugisha. Bino bintu dushobora kutabyemeranyaho neza, ariko reka nze mbikumvishe muri ubu buryo. Iyo umukobwa ari single, igihe kinini arapanika kubera ko imyaka iba irimo kumusiga, kumwitaho bitangira kumagara cyangwa se bamwitagaho, ndetse n'isaha ye iba irimo gutikinga igenda. Mu gihe iyo umusore ari single, arakura, ariyubaka, aratyara, ndetse nanone akazamuka no mu rwego. Buriya abakobwa n'abagore bajudgingwa ku buto ndetse n'ubwiza, kandi ibyo ngibyo bishonga vuba. Iyo ni nayo mpamvu ikintu cyitwa single cyangwa se kuba single ku gitsina gore bibatera ubwoba nko gukubitwa ishoka mu mugongo. Ku rundi ruhande, abasore bo bajudgingwa ku mbaraga ndetse n'indangagaciro cyangwa se agaciro kabo, kandi ibyo ngibyo bigenda byiyongera uko igihe kirimo gushira, uko arimo kugenda akura asaza. Umukobwa aba akeneye impeta, akeneye umugabo n'iyo migani yose mbere y'imyaka 30, mu gihe umusore w'icyo aba akeneye ari amahoro, ubwigenge, ndetse nanone akaba akeneye n'amahitamo y'ubuzima igihe icyo ari cyo cyose. Iyo umukobwa ari single, aba akeneye umutabazi, mu gihe umusore iyo ari single, ahubwo we aba ari umutabazi. Kuba single ku muntu w'umukobwa biba bimeze nk'aho ari umuvumo, mu gihe ahubwo kuba single ku musore ari nk'umuhamagaro. Bityo rero, igihe uzajya ubona umusore ari wenyine ku giti cye, ntukajye utekereza ngo ko uwo musore ngo yarohamye, ngo yatakaye. Ahubwo aba arimo kubaka ubuzima. Byanga byakunda, umukobwa umwe uri ahantu runaka cyangwa se umugore azatonda ku murongo akabwerekezamo, akaza kubwinjiramo, kubera ko ingoro nini icinyiye umuhezo irutwa n'itongo ry'umukunzi.